Esti kumwe na Myasiro Jean Marie Vianney umukinyi w'umukino ngororamubiri wo gusiganwa ku maguru mu minsi ishize wasinye amasezerano mu ikipe ya Nyirangarama Athletic Club donc tubwire byagenze bite n'iki ira kipe nshya uri mu ngubu yakoze kugira ngo uve aho wari uri uyerekezemo nk'uko bivuze ni ikipe nshya nerekejemo ya Nyirangarama cyangwa se ya Sena Gerard ni ikipe y'umugabo w'ibikorwa ikintu cya mbere cyari imyitozo kujyamo nuko ari ikipe y'umushoramari cyangwa se y'umuherwe Sena Gerard nk'umugabo tuzi w'ibikorwa niba umuntu ari uwa mbere mu gihugu muri business akora mba ko ni ikipe yatabura kuba iya mbere mu gihugu icyo kintu cya mbere cyanyerekeje muri iriya ekipe ni ikipe mpamya ko umusiporutifu wese ahava akagera tuba dukeneye kuri kote iyo abonye imyitozo ukeneye rekuperasiyo imyitozo urwego ugezeho umuntu ufite egisipiriyanse cyangwa umukinnyi umaze imyaka irindwi ujya gukina muri ekipe y'igihugu tumva iyi ni imyitozo nini n'umutoza dufite unabonaga ko nta kibazo igihe rero mbona ko ari ikipe nimba ari umugabo w'ibikorwa wikorera ari we muntu wa mbere mu bintu byabo usohora ibintu by'ibiribwa afite agashya akabanga akomeza amagufwa kuba ku makinnyi murabizi umukinnyi aba akeneye kuba afite amagufwa akomeye kandi akabanga nakabonaga nimba nihigena ni mu butaliyani akabonaga n'inzoga kuza kugura kubatuma mu Rwanda nkabona amazi yabo n'amazi y'umwimerere umukinnyi akeneye amazi menshi mbese nk'uko mubizi ni umugabo ufite produit nyinshi zitandukanye bafite ak'ingenzi ak'iwacu urumva ni nk'umukinnyi ushaka kugeraho ushaka gukina imikino olympique ushaka kugeraho njya nahumva icyo cyatumye mpitamo kuriza muri ya ekipe najya muri apereye muri polisi n'umwe ma ekipe kuko ni abantu bakorera produit zabo z'umwimerere yanumva icyo cy'ingenzi hanyuma nka izina ry'ikipe n'ubundi nisanzwe risa na business bakora hariya bivuze ko mu masezerano mufitanye harimo no kwamamaza ni ukwamamaza produit amasezerano yanjye ni ugukina ni ukwamamaza produit za Sena Gerard hanyuma wasinyigiye igihe kingana gute imyaka ingahe cyangwa amezi nabasinyiye igihe cy'umwaka umwe amasezerano azarangira nubwo ku itariki umunani z'ukwezi kwa cumi na kumwe ibyangombwa tukayongera cyangwa nkerekeza n'ahandi hanyuma ku kijyanye n'amarushanwa hari igihe nk'umuntu asinya amasezerano cyane cyane kuba uri mu ikipe navuga ya business isa naho ushingiye kuri business ugasanga wenda umuntu asinya amasezerano kujya kina imikino mpuzamahanga gusa wenda y'imbere mu gihugu ugasanga ntirimo donc wowe bimeze gute wenda ku bijyanye no kuvuga ngo wenda nzajya nkina imikino mpuzamahanga gusa nk'ubu bivuze neza imikino myinshi ni mpuzamahanga nuko turi mu bihe bitoratore bya covid 19 mu masezerano yanjye harimo ko nimba mbonye ahambere y'irushanwa nk'umukinnyi w'izina genda nimba ari nk'irushanwa y'irutsinda muri amerika cyangwa mu butaliyani uzi ko nabaye igihe cy'imyaka ibiri akenshi nkajya gukina mu marushanwa mpuzamahanga hamwe nagendaga nambaye umwenda wa diadora nkajyana nambaye akandi nkajyanayo akabanga muzika abanyamahanga bagakunda mpuza akanozo aho akanozo bakora muri amerika bose barayizi n'isombe yabo n'icyo byose nkajya gukina irushanwa nambaye wa mwenda namamaza yo produit zabo amarushanwa menshi ahanini nayo hanze ariko no mu rwanda imbere mu gihugu nzagenda nyakina bitewe n'umukinnyi ushaka kuzamura urwego cyane ko muzi ko tumaze n'igihe kinini tutakina bitewe n'ibihe turimo tumara ku itariki ya 24 na 25 dufite shampiyona nasiyonari ari ikibuga ikarifiye abantu bazakina imikino nyafurika twumva dushaka n'amatike ya olympique nayo imbere mu gihugu imwe n'imwe zagikina hanyuma mbere yo kujya kwa Sena Gerard mu ikipe urimo ubu ngubu wajya kujya gukina i Burayi ufite kuramo ufite abamanaje bashakira amashanwa hanze uburacyaba ufiteyo wenda ku buryo ushobora gukorohera kuba wajyayo nanone cyangwa gahunda yararangiye kondisiyo ndazifite ariko umumanajya wanjye Sena Gerard ni byose nk'uko abo byose no kuri Nyirangarama niwe byose kuri njye niwe uwa mbere kuko umumanajya urabizi ashobora gushakira irushanwa avuga ati uzambara diadora ntabwo nzambara yenda diadora cyangwa nzamamaza yenda henikeni ntabwo nzamamaza henikeni ntaye ak'iwacu cyangwa ak'ingenzi kwa Sena Gerard ubwo urumva byose uyu munsi wa none koregisiyo ni izina urabizi twebwe ni atletizimu ni izina niba ufite izina bashobora kujya muri google gutya bakabona amashanwa kimwe unavuga atsinda izo koregisiyo utari ndabona n'ubu bamwe turaganira ariko Sena Gerard ni umuntu wa nyuma ufite ijambo niba mbwira ati n'undeberera kandi urategera muri ibi ngibi ukora ibi ngibi icyo tubigenze gutya ariko kubona gukina amashanwa mpuzamahanga niyo menshi nzakina kuko nawe icyo yanzaniye
ya producer mu Rwanda n'umwe ni uwambere yaratsinze mu Rwanda ariko zigiye no muhanga ku isi hose za Sweden n'ibindi bihugu zigiye zitarimo ubwo no kuvuga ngo abo manager ntago byakunda ko wajye kubakinira abo manager bashobora kumbwira ariko ntago nagenda bashobora ku ntago nabakinira ngo mabukina Sena Gerard ubwo gihe nshobora kwishakira connection nka nka n'ubita organizateur w'irushanwa nkagenda ku izina rya Sena Gerard no kuvuga ngo bara abo manager bo bakoburije ko bakambara izindi brand ya utuvuga urugero nshobora kugenda biterwa n'ina negotiation twagiranye nshobora kumbwira ngo manager ngo ngo nimba nzaza nkakoresha ibyo wacu n'ubundi nkamaza Made in Rwanda nkagaragaza Made in Rwanda yine ya Sena Gerard ya Enterprise urwibutso sava ariko mu gihe manager ashyizeho condition yuko nk'uko yenda n'uri mu Butaliyani byagendaga abatindi urambara serimu cyangwa urambara uramamaza broke cyangwa uramamaza n'izindi n'ibindi producer atandukanye ntabwo ariko bimeze ubu ngubu ngomba kwamamaza producer ya Sena Gerard igenda nibura ari nko mu Rwanda ushobora nko kugira ibiganiro najyana nawe nkaba nakwamamaza indi company ariko ari ibintu bita birangira ari ibintu bita birangira ubushize bakina shampiyona y'igihugu twabonye ntabwo wakinye ahubwo twabonye uri kwa actinga nka manager w'ikipe nka team manager cyangwa se nk'umutoza kubera iki utakinye shampiyona ubushize ya nta muntu akinye shampiyona nabonaga nta kintu nyine fegito feste nabonaga nta nuni nta nk'umukinnyi mukuru nabonaga ngira ngo abakinnyi bakomeye ba magare n'abandi benshi b'amazina ba legisi nabo ugiye babonamo ariko ikinini ahanini n'ubundi nifite ikipe ndi kuyifasha nuni naratozaga abandi b'abakinnyi nigeze niba mfite mu biganza byinshi ndi kubera ibyo bagomba gukora kuko yari yarushanwa nuko covid yabayemo ikibazo papazi yariyo kw'abana cyane cyane anda 20 or under 70 ya ikipe n'ubundi nk'uko bizwi mu kintu mukuru uri kapiteni w'ikipe cyangwa se uri umukinnyi uri senior cyangwa utanga ibintu bya football mu gihe bajya festival agatoza abandi ni n'umwe n'ubushobozi cyangwa se management ya ikipe niyo ifite mu biganza ariko ntabwo ndi manager wa ikipe ndi umukinnyi ndi kapiteni wa ikipe ariko ntabwo ndi manager wa ikipe nuko buriya ikipe cyubaka ari hari byita bigenda yujuje ariko byose bimaze kugenda bya ku murongo ni byiza na gato kuba iyo urebye abakinnyi b'ikipe ya Sena Gerard muri shampiyona urabona ko abenshi baracyari abana wowe gukina mu ikipe yiganjemo abana kandi uri umusinya sinaba bigoye wenda kuvuga ngo wenda tugiye nko gukina mu rushanwa wenda mufashe nk'abakinnyi muzakoresha kuba ubu ugiye gukina umeze nk'aho ariwe ikipe iri ku mutwe ntabwo wari kugoye ya ku ruhande rumwe ntabwo babyoroshye nk'uko bikubwiye ni mubwira ati ikipe ikiyubaka buriya nk'imba ziyokina nka Cross Country ku busanga ufite abakinnyi batatu bakomeye iyo uhangane na Apple Young Police ni urundi rugamba ariko dufite n'umukinnyi mukuru bita mani yafasha premium ya n'abandi turi muri iyi minsi turugiye gukora recruitment n'abandi tunamo amazina akomeye muzatunga muzera mubonamo hariya nka batatu cyangwa bane kuri tugira intwaro ni buriya abakinnyi batandatu tujya dusohokana ari abakinnyi n'ubundi kuba tukirinda nka Apple bikoroheye cyangwa se n'indi ekipe kuko wa nk'uko bivuze kujya hariya mu kibuga kiri ibirometero icumi harimo abakinnyi bane ba Apple wowe uri umwe biragoye cyane n'igihe batatu bakora rero kuvunagura undi akazafite atsinda urabizi cyane cyane umunyamakuru w'umwuga no mu magare uko bigenda kugira ngo n'umukinnyi uko atakira kuri njye ni ikibazo ariko buriya n'umuyobozi wacu n'umugabo ureba kuri nizera cyane mu gihugu kandi umwunganira akabyumva ndakeka ko umuyobozi wacu ibyo ngibyo ni ikibazo kigaragara kandi azatukira bazakemurira avuga nuko habaye ikibazo cy'iyi covid n'ibyo bibi byarakemutse hanyuma kuko ni wowe navuga ko mu kuva ngiye gihe namenyereye atletisme ni wenda nk'abantu bakina imbere mu gihugu navuga ko ari wa mbere wasinye amasezerano ari ofisiyeri w'umwatlete hanyuma kuba donc wowe kuba icyo kintu wenda ari umuntu wagikoze bwa mbere ni ibintu kampani ya Sena Gerard yako yarakwegereye irakubwira cyangwa ufite ibintu umuntu wagiye gushakira iryo soko donc byagenze gute kugira ngo ujye gusinya amasezerano ariko mu buryo navuga ngo bwa brand nk'uko bizi wari usanga umana namamaza ziriya mpano sport iriya ntuza abanyamerika ari kuri stade amahoro yanaramamaje iriya MTN ni Kigali Peace Marathon n'ubundi akeka turi mu biganiro nshobora kuzanye nkayamamaza ariko ahanini Sena Gerard twagiye gukorana nk'umuntu ugiye kumwamamariza arangije arambura ko ngiye kwamamaza vuba aho ngaho muri iyo minsi ngiye kwamamariza Airtel arakana urwego umugozi gutya Sena niwe twaganiriye nawe arambwira ati noneho cyara hasi tuganire nguhereze
byose nanjye unkorere byose ubwo nibwo rero nanjye nemeye ndavuga ati nta kibazo bo urabizi uko bizi ari umugabo mwanashimira iteka ryose nge njya nguko mwita umubyeyi Rukundo Johnson Johnson uramuzi n'umugabo ufashaga buri kimwe cyose twabonaga buri kimwe cyose ariko njye gusinya na Sina Gerard nawe byanamutungwe ntiyarazi uko nanabikora ko nta mpamvu yari amubwira gusa mfite nyine urabizi siporo ntabwo ayiri utagira umujyanama mfite umujyanama yambere hafi aramfasha aramwereka uko mbigenza ndemera hanyuma akenshi nko mu yindi mikino cyane cyane football ni na za basketball n'uva bigira na volley iyo umukinnyi yakizamukiye mu kigo agasinya amasezerano runaka hari icyo bita indezo ubona mountain uracyari umukinnyi wavuye muri mountain wenda ku buryo hari ikintu ibona kuri transfer wenda wakoze cyangwa birangira gutyo aya ntabwo yarangiye gutyo mountain ni ikipe n'ubundi kuko nariyo mpamvu nagombaga gusa nkurekuranye nawe umwaka warangiye ariko bitewe n'uko ari ikipe yandeze ikangiza kuri byinshi cyane cyane kuko dufite nyine umushinga usa nk'aho ukomeye yenda wo kuba nshobora gukomereza ku universite kuri bo Johnson nambaye muramuzi ndakeka nasubira James Muziga muri Amerika ko byose arabigiramo uruhare muri make indagira cyamfite uburenganzira n'indezi yibonaho hanyuma ku kijyanye n'abantu ahantu wagiye uca ko twese abenshi bakuzi ukinira mountain tukubonye njye gukina imikino mpuzamahanga tubwire wenda ukuntu watangiye nyine ibintu bya gukina atletisme ubundi byatangiye gute mu magambo make ya njye natangiye nyine umupira w'amaguru mu gihe nakina umupira w'amaguru nza kujya gukina tuza gukina interscolaire noneho animateri wacu aza kuvuga ngo utsinde igitego nakina kuri karindwi utsinde igitego nzamuhemba kugira n'abatlete barujya kwirukanka i Butare Nigaga I Butare ariko niga Stade Jean Bosco rero bari gukina mu Stade Kamena ndangije turakina ndangije nza kugira gutya tukina na 36 tukina na 33 umukino ukabararangiye muri 36 aza kutwongera ni 33 ndabyuka hari ku bari ku 28 mfata icyemezo twana nibyo gihe bampimbaganaga ndiriye siko n'inzu kwirukana n'uri mu kibuga cyane icyo gihe nafashe umupira muzamura gutya mujyanye ku izamu ryacu ndabamanukira rimwe mpita nkora korosi rwose ndabasiga neza ntereka n'igitego ubwo rero ndetse n'igitego ni bwo bampembye kugira n'abatlete rero abatlete twebwe ngo bafite ubwo ntabwo twaba kugera kuri stade twakinaga mu karere tugakina kugira ngo uzajye gusohokera intara byabaga ari ibintu bitoroshye abatlete bagiye kuri rwego rw'intara kuko dufite umuduwaye wacu yirukanaga ibindi bitanu simbyibuka ibisa n'inabimenya neza azajya no gutera karate ku rwego rw'igihugu bamwita agacyuma icyo gihe rero bampaye umwanya wa cyuma ngezeho nirukanka mu izina rya batereka nanjye nirukanka biriya nari baje ndirukanka gutyo nyanyagira ntazi uko bimeze nkagenda nkasubira inyuma nkabasiga nkagira gute icyo gihe munani karifiye numva nabaye wa kane batwaraga batanu simbyibuka neza ariko nyuma njye hagiye umuntu mu bazagira ubwo nirukanaga ntahagarara kugira ngo nongere wirukanke ntazi ibyo ari byo ubwo ngubwo nibwo banyenye urwego rw'igihugu ngo noneho haza ba rwabuhihi abatoza batandukanye ba Rukundo Johnson n'abandi batandukanye icyo gihe nzima nawe nk'ijana baransize nawe n'abantu banyanyagira ku isi hose ubwo hari muwe mwaka hari 2012 gutyo nararangije icyo gihe barafata bangutse barankunda ukuntu nirukana ko nabigenzaga usanga turamu wa kwirukana gutya na gutya sinari nzi ngo barukanyishe inkweto zimeze zite nafungaga godiyo yanjye nkashyiraho isogisi nka nifunga nyine umujyi ukina football ubwo icyo gihe rero nibwo bategeye kungira inama abantu bose bambwira ati gutya na gutya bamuzerwa buhihi uwo bitaga Claude w'umusirikare wo mu Ruhengeri nanashimira cyane n'umugabo bamfashije nabo bita Amerika Rubi abatoza bo muri atletisme nyine Amerika y'Ubutare Amerika ruzigamanze y'Ubutare ko ngubwo naragarutse noneho ko bwa ikintu cyashimije kurusha ikindi bajya bwo bw'igihugu kumubita muri hoteli kwiyarurira kugira ngo rye tubaze mana nk'ubwo kuri rero umugenzi wajyana muri hoteli ahantu yarurira icyakuru ufata buri kimwe cyose ufata ibigusumba ndavuga ati ubuzima ni ubu football burya ni umwanda ndangije ariko nanone mbiya se football nawe urayizi cyo gihe rero naraje none nkora umwitozo ndangije bo ni bo Johnson yahise adufata amfata nk'umukinnyi ukiri mutoya mfatana n'abandi bana b'i Nyanza yaje i Nyanza hasi ya Nkwasi de Crebe
wo mu gabe twabantuza ba Claude aradutoza ari umusirikare akora ukanyenyeri Nyanza wo mu gabe tatinze 2013 naje gukina Kigali cross country yabereye ni golf nyarutarama kandi kalifiye muri equipe y'abakiri batoya mu equipe y'igihugu njya gukina Kampala 2014 nibwo naje nje mita njya gukina mu kimaho African Games yabereye Burundi muri Botswana 2015 bakinnye imikino y'isi imikino ya olympique yabereye mu Bushinwa nanje ngwe mu Bushinwa 2015 na 2016 nibwo nakinnyeho imikino nyafurika yabereye Addis Ababa bandi kalifiye banyenye imikino y'isi yabereye muri Pologne ngo navuze icyongereza abanyarwanda benshi banzeho ngo navuze icyongereza abanyarwanda benshi banzeho none naciye n'agahigo ndi muri Poland bindi bose muri Pologne ndakeka ku gahigo nari nari kunanga ibirometero 10 champion y'isi ikibuga icyo gihe ndabwo naraciye agahigo nyine ni agahigo mfite nari isange nka njye abantu gafite mata y'imyaka 20 kari karagiyeho 2002 kashyizweho n'uwo bitabi bagumye Valese nakuro 2016 ndi muri Pologne na ni isaha yezi isaha na umunyarwanda yari agakuraho nicyo gafite ubwo rero nibwo nakomeje 2017 nyina wa champion y'isi yabereye Kampala 2018 nyina irushanwa ryabereye mu majyepfo y'Ubudage Triya anabwo 2018 bahise bangura kujya mu Butaliyani 2019 2020 nyina mu Butaliyani 2021 ngaruka mu Rwanda nje kwa Sena Gerali ubu niho iyo kipe ndi gukinira kugeza mu kigangaye ukomoje ku cyongereza wavugiye muri Pologne karaka jambo turatugamba wavuze uri muri Pologne watumye abantu benshi bakumenya ya ari abantu ndakunda siporo kare akantu agashya kakoze ari ukunda siporo yenda we yaranze udakunda siporo hanze wese yahise amenya rero ukunda siporo bamenya kurushaho ko ari nk'umuntu yari gukina basketi cyangwa gukina atletisme abakinnyi benshi ba football tujya duhura ngira ngo binyuze kuri stade ati Claude Claude buriya umusore muvandimwe Jean Marie Vianney izo mufana iki muvandimwe ni inshuti yanjye usanga ni friend wanjye ariko ni umuntu buriya akunda ku ariko nashyira ubwo n'umugara ngo enjoy igihe ya ubwo rero bariya ba Ange Mutsinzi basugira nabo bose bashaka bashaka tugakora imyitozo ariko banansiririzamo mbese nicyo kintu ni Claude Claude naho ndi ho ya ariwa kira cyongereza uvugiye muri Pologne njye ngira amatsiko ni byagenze gute ko ibintu wagomba kuvuga n'ubundi ni ibisanzwe kandi ndabizi ko wize icyongereza cyiza byagenze gute kugira ngo ugire nubwo ubwoba bwo kwenda waravuganaga n'umuzungu bwa rwo bwa hantu byagenze njye byo bintu byagenze nari rukaza ndangije ngeze point de finish bona ngo kandi sabaza mu ibendera baragize mbona ngo ni record break record kuri tabu noneho kubera na mutwe twirukase Pierre mu gukonje uburyo kina shumika zigikundi nkamva baravuze induru barafana iki byose ibintu bikubita mu championnat na rayumva none nawe nkirangiza gutya mbona umuntu asafata kuboko gutya antunze mikoro naye ndi kureba hakurya ba Johnson abo ngabo bari bariyo ba Innocent wa Mahoro ba Kanyuganiseti abakinnyi twe twajyanye ba Saro Munyararukundo uri mukobwa asigaye aba muri Canada mbona nyine n'aba diaspora bari hariya muri Pologne yabira gucanze njye bamwizeye yabwise mikoro ngira ngo aramfana agiye kunjyana ku nyine ku muntu arangiza gukena wareba n'uko nari meze n'icyo muri ibyo byose ariko ntabwo namuvugisha kirangiye nari nyiri nabo nabo matuwa mu mutwe arambaza nyine nanjye si uko byagenze ko nuza kucunga neza kuri kiriya cyongereza narangira navuze ngo mi amunote minima wale ndagaturika ndaseka urumva niyo mpamvu ayidote nari navuze ngo ushaka ko nta minima ufite ntabwo tuzi ya yabe problem because amunote minima wale naona akavuze ngo mi ayidote yabe minima wale mpike naona ngo mi amunote nyina si ndi minima wale mpike namaze ukagira ndaturika mpike nyina ndaturika ndise kubwanjye nuza kureba kuri ya video ndabisubiza mukayireba nagize gutya ndaturika ndaseka ndanama feki bo urebye nanjye ubwanjye biriya mbigezeho ni ibintu hari byagiye bishya byasatuza mu mateka yanjye nanjye sinyambasha kugira uko mbisobanura ariko kari akantu kagukoreye umutima uko abantu bakunda kubivuga ya urebye ni byiza ko wamugani nk'aba basina Gerali yagiye batari no kumenya n'abandi batandukanye kuri njye ntabwo buriya kintu kiza mu buzima kikanakubuza ko cyari kintu cyankomeye mu buzima nshaka no gutoroka igihugu njye nkirangiza ko kukina ubu narishimye nyuma cyongereza sinazi neza ibyo navuze sinari nabiteye mu kibuga njya aho ngaho STL badupima ko na doping twakoresheje bisuzura ko ntawe nakoresheje
bona ko nabone ko umuntu ashaka akoze riko duhita bamupima navuye aho ngaho nsanga abanyarwanda aho bari baramfirista ni byiza byose ntituturana guhemba nageze umva ari mu gukonje cyane na twaciye ahantu tuza ngo kuri hoteli tupagara imodoka y'abanyarwanda dufata ibyo dufata nyine kumwe delegasiyo tugurira ndangije cyane cyane ko ari umunyarwanda none twaye neza mu bandi bose ngeze muri Shambure ubu bitasugiraje gusi ni nshuti yanjye n'uburi yagiye muri Amerika ni generation y'umuntu ikintu twakeneye imikino yose nk'uko nari nsaba mu Rwanda ko dufite agahigo kuba twaravuye mu ikipe nta mikino n'umwe tutakeneye twakeneye ikipe ya under 70 tuyivuyemo nta kiri guferinga ngo wacemo n'umwaka twinjira muri under 20 ntitweze tuferinga ngo twakeneye ikipe muri senior tukiri under 20 igihe nasugira twabaje gukora ibyo bintu twenyine na nyirakunda Salome mu makobwa ndakeka na kera kwa na kera hose twaze duhagarara twavuye mu kipe y'abato tujya mu kipe ya under 70 under 20 senior rero n'umuntu ufite yanjye bya atari twari tuburanye mu cyumba nk'umunyarwanda turi kumwe noneho abagide barimo abagide babadushinzwe kwezi mu cyumba tubona barajya dore ke disi myasiro noneho njye umuntu basugira aryamye na sisera turize turi barakwisha barakwisha turi bakuru gurupe rwa yabeshije amigo nyine yaba federasiyo ati bavuze ko igihugu gitanze barakwica turasenda turukangiye mu kabyaramo arambwira turagira i Kigali barakurangiza ati ahubwo turajya he ndi mu cyumba ngira ubwoba ubwoba bujyambye hatari noneho ngira gutya numva Johnson arampamagaye ati ngwino umugure aka heniken wimwere manuka hasi mbasanze ati nasoze ngo agiye kumfunga ntibate bantwara mu kabyaramo ngeze ubu mbona nambiyazi nta kibazo umutoza twari turi kumwe inosante burasa ngati inzoga ntabwo yemerewe ko n'umuntu icyo ushaka kubera yuko arije gukina kandi byiza ntamaze se ntabwo ari bumfunde tukubira iki ngati humura ibyo naba ari gusegera ngira gute ndaramenyesha ngisha muri kaminuza niwe yambwiye ati ngiye nyobana na kaminuza n'abanyeshuri ngisha batazi no kuvuga n'icyo niba bavuze ahita agarura abantu benshi bagiye batunga mikoro bakirukanka akabwira muntu bakirukanka niba bakavuga ari muganga niba yarabaye bakabiri yavuze ngo kompetisiyoni zivire leta tafu uyu niwe mukinnyi wa mbere ku isi wamwita Jacob Kiprimo ngayo nguko ari kugambi ni nakutse umutima nshaka no kuvuga ati iyo mbona aho mpungira ari nk'i Kigali bikaba gutyo nahita nyanyagira naruhukira Burundi cyangwa muri Kongo cyangwa ahandi hantu nakoze narenza abandi bwambuke mpungira ngo njye naho narindi nabonaga guturuka bitari bunyorohere hanyuma mu Rwanda tubwira wenda nk'abatirete abo mukinana muri genera abo muri kumwe muri genera simwe wenda umwatirete uvuga uti yungu kabisa arabizi noneho uvuge n'ababanjirije wenda uvuga ati kanaka wenda niwe nemera mu batirete unatubwire noneho n'umugiye cyanyu wemera cyangwa se uvuga ati yungu yarabizi noneho unatubwire umukinnyi w'umwatirete n'umuntu ukunda mu bakinnyi bo hanze y'u Rwanda mu bakinnyi muri generasiyo yacu dufite ubu ngubu nemera abakinnyi babiri nibo nemera nubaho ubwo umwe ni mu kibuga undi mu muhanda mu kibuga ni Kajuga Robert mu muhanda ni Mutrafesi Alias Magari abatubanjirije ni Disidido ubwo ku isi uyu munsi wa none ku isi ubundi ngenda akunda umukino bita Bekele ariko ariko generasiyo yanjye twakinanye guhera iyo myaka nakubwiye kugeza uyu munsi ari gukora amateka bita Jacob Kiprimo nemeraga Bekele kundi kwemera Kiprimo Jacob ni umukinnyi w'Umugande turanakina no mu Butaliyani n'umuntu ufite yanjye twamura twaganira nayo ariko iyo ndebye uko ari gukina niwe wari kwesha n'agahigo n'ubundi yatwaye shampiyona y'isi yabereye muri Pologne y'umuhanda nubwo twurwanda tutitabire kubera Covid niwe ari gukora ibintu nkabona ko n'amateka yose ariko ku isi azaya se imyaka afite tunganya imyaka twarakinanye ndamuzi bihagije ariko ubu niwe ndi kwemera mu Rwanda wifanira Rayon Sports byo biranze Fanare Sport ariko nkakunda gasoki gasoki yaje mu gute Fanare Sport gasoki y'ikipe ya Bias gasoki nayo ikunze muri Covid ntiye nyinshi firungu ngiye buzima bwanjye bwose nkunda football nkunda urubuga rw'imikino radio niyo ufite radio cyangwa televiziyo reba amakuru y'imikino n'amakuru asanzwe nari njya ndeba umuziki rimwe na rimwe hanyuma nyuma yo gufana gasoki na Rayon Sport ntabwo ngifana gasoki ndayikunda ariko mfana Rayon Sport gasoki yakinye na Rayon Sport sinanayireba ariko yakinye n'andi makipe numva ambiyanse yabo hanyuma hanze se hanze burayi ntabwo kiri gufana hanze nkunda Arsenal na Juventus Juventus nayo ikunze kumba mu Butaliyani kuko hafi yaho mbana na Ronaldo kuko nakunda Ronaldo waramubonye amaso ku maso nkunda Ronaldo cyane amaso ku maso gukirayo muri Espanye se ntabwo kiri gufana muri Espanye nafana Real ariko bisigaye mbabaza sinyifana cyane ariko ngira w'ikipe ukayivaho rwose hanyuma mu kanya wakomoje ku kintu cyo kuvuga James Sugira yakoze ubukwe mu minsi ishize
kandi no muntu umije nasi wowe ko nakintu wibwira bihagaze kuri iyo ngingo uhagaze kuri iyo ngingo nanyine ni kuba cyane nagira icyo batangariza irahari cyane haryane 2025 oya muri umwaka eh uyu turimo 2025 uri garagaza eh 99% eh umukunzi ari arahari cyangwa ntaratangira umushaka umukunzi arahari kunza arahari kunza ndamufite hanyuma se sugira ko muganira arakina cyangwa yarabitse ya arakina byamaze igihe cyashize yarafite imvune ariko imvune yararangiye n'ejo ndashaka ngo yitwa imvune zatsinze muri Amerika umuntu ugana muzungu buri munsi ari gutegura imikino olympique arakina ameze neza cyane ahagaze neza nyuma yo kuva mu mvune yavuye mu mvune ahita atsinda ari gukora ibihe byiza cyane ari gushaka mirimo ntabwo arayibona ntabwo arayibona ariko ashobora kuguma gukina muri weekend imikino ntabwo arashobora kuyibona bitewe n'uko nta turabizi ko turukanka n'ibihe ibihe ari kugenda akora kuri pase nubwo agenda mu kilometero 90% usibye ko azakina mu gukonjerana nabonye ari n'umuyaga nagize amahirwe umuyaga ntuze kumusunika cyane yanayibona mu buryo bumworoheye bivuze ko nawe n'umundi uracyari mu bashobora kubona itike yabo nibyo ndi gushakisha kuko imyitozo igeze he kugira ngo uzabone itike kuko amatariki aregereje imyitozo imeze neza cyane niyo mpamvu nabwiye ngo 2025 nzakina yewe uzambona pavumezanye mu birori itariki n'ibyo nzakina nzambona zaba zihagaze ariko imirimo ntabwo nzashakira mu Rwanda biba bibona bishobora kuniganya hanze y'igihugu vuba cyane no muri Amerika nzagutangariza uri determine ko ushobora kuyibona pale apo yuko mpagaze ubu ko ndi kwirukanka no muri Amerika nkunda akabashyushyeho gake birashoboka cyane hanyuma gira icyo ubwira abakunzi b'ikigo ukorera uri gukorera ubu ngubu nyangara cyangwa se entreprise urwibutso gira wenda ikintu ubabwira kuko hari abantu bavuga ati wenda buriya munyasiro ushobora kuba wenda agiye gukina agiye kubivamo agiye kugira kwigira mu byo kwamamaza donc kugira ngo ubutumwa bagenera ya gukina ahubwo ngiye namamaza ngiye nyina kurusha uko namamaza gukina nibyo by'ingenzi kuko abakunzi banjye cyangwa se abantu ba muri entreprise urwibutso bo bo rega bo se bo urabona muri dukora mu dushya sibyo muri entreprise icya mbere cyo cyangwa se umwe munyarwanda wese ni ukurinda covid 19 twambara agapfukamunwa rwose twe dufite sanitize yacu dufite turahigo twitwariri twe kwirinda na covid ntiyabona nani duhera ngo twe twikorera yirinda ubwo rero icyo nababwira n'ubundi nkanjye ni ukunshyigikira buriya ndahamya ko n'icyo gishyashya cyajemo bafite babaga muri entreprise hajemo na siporo kandi abasiporutifu buriya tushobora kugira hari imico tugira iyo rimwe na rimwe wenda wabona umuntu akoze ibyo bintu ukabifata nk'aho ari ibyo kumva ko ari ibyacitse muri make duhora na ambiyase twe nta muhungu nta mukobwa uretse muraganira duhora twibereye muri ambiyase ubu yenda feste babanze bajye bamenya rimwe na rimwe ko turi abasiporutifu cyangwa se nimba umuntu aje muri ankade ya siporo ntibamwije cyangwa ntihagire ubona ko mubangamiye ntihagire muri make bamfane nk'umukinnyi bamukene nk'umukinnyi bantumye nk'umukinnyi nanjye icyo mbizere nakora ibishoboka byose ibyishimo bibahe ikigo nyamamaze ikigo nk'ibyishimo iyo nyasinsinzi nzazana nzayibatura enterapurize urwibutso ntabwo nzayigumana nka myasiro ku giti cyanjye cyangwa nyishyitura umukunzi wanjye yenda kuko urabibona tuba turi umwe kenshi ni insinzi ishobora gushimisha ikigo kugerageza ikigo kugaragaza ikigo nko n'ubundi aho ndi hose mba ari kugaragaza akabanga nkagaragaza ak'ingenzi ak'iwacu agashya n'ibindi byose dufite muri enterprise ikipe yanyu mukora n'undi muba mu kigo inda dukora tuba mu kigo muhariya mu Uganda wa Sinagerari hanyuma mu kiganiro tugiranye iminota tumaze hano cyangwa se tumaze tuganira hari icyo wumva hari n'ubutumwa wenda wumva ushobora kuba tutakomojeho wenda ukavuga uti ntabwo reka mbababwe nk'ikintu wumva tutakozeho nyine kandi icyo kintu wenda ari ikintu cy'ingenzi cyagira abantu akamaro ikintu nagiye ndumva ibyo tuganiye birabaye ukuntu nkunda kuvuga cyane yenda usibye nko kugira inama abasiporutifu cyane cyane abatirete feze tukirinda covid-19 ariko dukora cyane kuko nk'ubu dufite ikibazo cyane igihe mpamvuga muri atletisme guhera 2014 nta mwana yari yasohokera nta mukinnyi yari yasohokera igihugu muri under 20 yakoze minimu ni ikibazo nkora nibaza buri munsi yose ni federasiyo ni twebwe bakinnyi ariko nkabona ko cyane ni twebwe bakinnyi uhari abakinnyi twe twakora minisiteri na federasiyo zikadufasha
feste umukinyi ariko yaba n'umukinyi wa football umukinyi wese wese kugira twese twitwa bakinyi nako mu Rwanda sorry dufite mu rugo gihugu inkoreza rushinambwe n'umuntu ukunda sport umuntu dushigikiye atuba hafi ndumva twagerageza tugakora cyane tugagerageza tugakora byabaga ko nimba ikintu cy'imbabazi yo mbonye umugana ari gutwara umudari nkabona umutanga nawe utwara umudari umugore utwara umudari niko amakipe y'ibigo yaba ari gutsinda ari kwikarifiya muri kane n'ahandi twekona tumeze gutyo ni ibintu bijya bimbabaza cyane nako nkabura icyo nabikoraho iyo mpamvu rero nk'abana bakiri bato message nabaha nibagerageze baze dukore cyane ikindi ubutumwa isinyo cyane ntabwo ntabwo ubutumwa gukomerezaho akomeza kese imihigo nk'uko yabaye wa mbere mu bijyanye n'ibiribwa akaba atamaze gutera intambwe no muri siporo nzi neza ko n'umugabo akunda kuba uwa mbere kuko buriya nibwo yarabaye uwa mbere n'igihugu kikaba kibizi n'amahanga abizi ntabwo meze ayese imihigo no mu byo agiyemo adufashe atube hafi siporo ni ikintu gitandukanye n'uruganda ni ikintu umusiporutifu ahintu byinshi guteranya abantu kugira ngo n'intsinzi kurya kuryama kuruhuka ku ambiyasi ibintu byo byose n'imyitozo n'ibindi byose kurya simbivugaho ibyo kurya n'amahanga arayatunze n'isi arayitunze icyo ntacyo uzasinzita sinagerayo ntiyamugaburiye ntabwo uri umuharabika ndabongera numva bamwe na bamwe bavuga gutya ariko kuvuga byo ni ku isi yubakitse ntabwo byabura na Yezu ibyo bamukoreye kandi ari Yezu ariko niwe na ho ubutumwa bwa nyuma cyangwa musaba namushimira ni ubutumwa bwo kumusaba kandi namushimira komeza kaze imihigo gatera intambwe hagejeje isaha namushimira ariko akakomeza akatuba hafi akadufasha nk'uko ari umubyeyi nk'uko ari intore ziri ni intore nk'aba ndakeka ko ari intore ikomeye cyane ndumva ubundi butumwa nuko n'abafana banjye fana niyo muramubwira ati mwaba mu bikomeye mumbe hafi mu byishimo mumbe hafi intsinzi niboneka tuyisirebure nihaba n'insinzwi ahubwo ntimumure amaboko mu nshingore ahubwo bimugire gute mumbe hafi ubutaha tubona insinzi hanyuma abakinnyi mukina nabo kutabagarutseho abakinnyi krebe yanjye krebe yo ndumva nta byinshi nayivugaho n'abakinnyi tubona mu buzima bwa buri munsi ari krebe yanjye ekipe nasiyonali ni abakinnyi dukorana tuhuzuzanya n'umutoza wacu ukanyabwira n'iseti wowo intego dufite ba turayizi n'ubu tuba turi kumwe isaha ku isaha turabana tubona ikipe iba hamwe ntabwo ari abakinnyi bakora mu buzima butandukanye niyo ngo tutarana hamwe ariko wowe intego nyine ni intego ntitupandane turabizi twese ko ari we insinzi ko ari ugukora cyane ntuzapfe ejo nyazi reka tugushimire ese nta kazi ntugira kandi wenda nka kazi nawe umuntu ufite ka IPA n'ubundi uri inyuma ni MY n'ibindi bajyaga bampemba gifaru MY nyine ni ituruka kuri Nyazi MY na gifaru nyazi reka tugushimire rero murakoze cyane.